Ubuyobozi, nta kuntu twakwirukana Sena? Bibaye ngombwa twabikora, ariko tuzapanga. Si ko icyo ugirira impuhwe Sine, ubundi uramukunda? Nyamara njye nkeka ko umukunda. Okay, niyo waba umukunda, it's okay, wambwira ati: "Chéri wanjye, mfite nyine nkunda murumuna wawe." Ibaze, Sine sinakwigira nanatekereza ko najya mu rukundo nawe, kuko Sine kuva kera namuhaye ukuri, ariko kuko nakumva. Kubera iki nyine umugirira impuhwe? Twagira ngo nyamara mama aranazi. Gufata umwanzuro uhubutse ntabwo ari byiza. Ariko uwo mwanzuro uhubutse wuhe? Si tuzamusohore nyine, tumute hanze, dufate imyenda ye tuyijugunye. Ngeze ko bamvunnye, si papa we? Ni Si papa. wabiteye. Ariko Nta nubwo nkunda ntabwo ikosa kangendera. rihorirwa irindi. Gira so yiturwa indi, chéri. Ngo Ndakangenda, sibyo? Kanaye uraza asize ryari? hano. Kanige kwigendesha. Cyangwa ugeze mu rugo? Oya, ahubwo mfashe guhaga, ariko ngenda na.